Umugani wa Ngarama na Saruhara rwa Nkomokomo. Kera habayeho umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini cyitwaga Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu barakigize indahiro. Cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amakoro kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka, zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera yiteza ingabo. Saruhara nazo irazitsemba. Ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami. Bose batinyaga Saruhara. Bukeye Ngarama abwira umwami ati ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Umwami aramusubiza ati Ngarama urabeshya, ntiwakwica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa none inzira zabaye ibisibe. None Ngarama w'imbeshya ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo nuburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi. Ngarama abwira umwami ati ninica Saruhara uzangororera iki? Umwami aramusubiza ati niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye. Ngarama acurusha ubuhiri bw'icyuma kandi abwira umwami ati umbagire inka. Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso. Uruhu araruzingazinga, amaraso yisiga umubiri wose. Uruhu ararwifureba, ajya aho Saruhara icira ibintu, arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'imiriye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga uti uyu mupfu wapfuye agapfana agahiri n'agahinda, sindamurya. Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara. Biraterana, birora aho Ngarama agaramye. Biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti naheruka gubamo akagabo, none jya kurya uriya mupfu. Sakabaka iramwegera iramwitegereza, igaruka bwanga iti uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda, simbashije kumurya. Kumurya ni ukwigerezaho. Saruhara ibwira ingurusu iti jya kurya uriya mupfu. Ingurusu iragenda isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba. Igaruka ivuga iti uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda. Ibisiga byinshi bimugeraho ariko byanga kumushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza yanga guhara ishema n'igitinyiro. Nibwo kubwira ibindi bisiga iti uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye. Namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye Bunyabungo, namuriye Buryasazi, namuriye Bunyabuntu, kandi muramurya iminsi yose. None ndabagaye mwese, nimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara, mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabasemba mwese. Ibisiga birasubiza biti nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumurya. Saruhara iti murimbwa, njyewe ngiye kurya uriya mupfu kuko nta cyatuma ntamurya. Iramanuka itanda amababi imbere ya Ngarama. Igishaka kumudonda mu jisho, Ngarama yikoza ubuhiri mu mashanya. Saruhara yumvira ashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo. Saruhara igondeka ibaba ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa kirapyinagara. Saruhara irisimbiza kumukubita urwara, Ngarama yikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoroka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita mwambi mu ibaba, ureyahuranya. Aritaza, arayikubita, ayivuza amahiri cyane, arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza barayitwara, bayereka umwami. Bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira inka nyinshi. Ngarama aratunga aratunganirwa, ibwami naho harakundwa haragendwa, sinjye wahira hahira Saruhara rwa Nkomokomo.